Mbere yuko ngira ibindi bibazo nza kubaza mbaza na Leopold yenda kambiro nze kwiruza hamwe n'ino ndirimbo ya kabiri ibango ni mushimu w'iteka nayo tubanze tuyinjizemo abantu nayo bayumve bongeye banayibuke warusanzwe yizongera yibuke utaroyiza yimenye noneho ibindi bikeya musi nago nshaka kubaza ibibazo byinshi ubwo nshaka ko tujya muri mood yo kuririmba no gufashanya. Iyi ndirimbo nayo tugiye kuririmba yakorewe ahangaha muri studio tunicayemo kwa Leopold Source of Joy Studio nayo mwayiririmba. Shimu iteka kuko ari mwiza mwamamaza izina rye kuko imbabazi ze zihora witeka abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi murangurure kuko imbabazi ze zihora witeka nimushimu iteka kuko ari mwiza mwamamaza izina rye imbabazi ze zihora witeka abo yacunguye akabakura mu kuboko k'umwanzi murangurure kuko imbabazi ze zihora witeka. Ikirengagiza ibicumuro byacu nihorana uburakari ahubwo imbabazi zayo zihora zunguka nihorana uburakari ahubwo imbabazi zayo zihora zunguka yuzuye ibambe ahubwo imbabazi zayo zihora zunguka nihorana uburakari ahubwo imbabazi zayo zihora zunguka yuzuye ibambe ryinshi urukundo rwayo ntirondoreka ntiyafituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye ntiyafituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye. Imbabazi nyinshi afitiye umwana w'umuntu yereka imbabazi nyinshi afitiye umwana w'umuntu
yishyiragaho ibyaha byacu akabibambanwa ku musaraba ubwo yishyiragaho ibyaha byacu akabibambanwa ku musaraba ntiyatwituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye ntiyatwituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye yambaye akamero k'umugaragu w'imbata isi gusa maze yaradupfira yaratubabariye ntiyatwituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye ashimwe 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 yaratubabariye ntiyatwituye ibihwanye n'ibyo twamucumuyeho ahubwo yaratubabariye ahubwo yaratubabariye ahubwo yaratubabariye Mana ishimwe cyane ntago yatwituye ibihwanye n'ibyo twacumuye ku Mana ahubwo twarababariwe nizere ko nawe imbabazi zakugezeho ariko kandi niba wumva utarababarirwa nuko utarihana uzihane nawe zakubabarira ko n'umunyembabazi aracyari ku ntebe y'imbabazi indirimbo zanyu ubundi yo muri komisiyo tekinike yo mwicaye mukunda kwandika kuki ubusanzwe ubundi ibihangano byanyu ukunda kugaruka kuki Leopold nka dirija ibihangano byanyu kunze kugaruka kuki nubwo uyu munsi twibanze ku izindi ndirimbo ebyiri zonyine ariko muri rusange kunze kugaruka kuki ibihangano byanyu akenshi wenda biterwa n'igihe runaka ariko wenda reka dufashe cyane wenda nko kuri album izi ndirimbo zirimo yibanze ku mbabazi z'Imana yibanze ku buntu bw'Imana cyane ko ni album twayise ubuntu rero ubona ko message yacu naho ngaho iri imbabazi z'Imana ubuntu twagiriwe naho ngaho yibanda cyane bahisemo kuzizana kwa producer Leopold ese kuzizana iwawe ntago be influencer cyangwa se ukabibashyiramo bitewe no kuri dirija kandi nawe bakwiye kujya handi oya ntabwo ari gutyo ngira ngo wenda mu kindi kiganiro kizakurikiraho tuzagira n'umwanya wenda n'abayobozi ariko nta influence yabayemo cyane ko korali Siloam twagize n'umugisha wo kuba turi kumwe n'abatekinisiye benshi kandi na mbere y'uko nza muri korali ngira ngo wenda twagiye tuvuga ahandi hantu nagiye nyura kandi na mbere hose korali yari isanzwe ikora amarubumu rero bari bafite uburenganzira bwo guhitamo indi studio muri yandi n'ubundi bakoragamo rero nta influence yabayemo ahubwo ku ruhande rumwe nge byananteye n'ubwo kuva ntisahari kuba baje iwanjye hazagira ikibazo kiba muri izi ndirimbo ntibazagira ngo wenda hari nabyikubiye kandi bagomba kubijyana mu yandi ma studio bikaba byagenda neza rero gusa turashima Imana kuko byarenze uko twabyifuza yego Imana ishimwe cyane byarenze uko mwabyifuzaga namwe niko mubibona iyo mureba ibihangano byanyu byaje hano umusaba uri gutanga hanze mwumva munyuzwe ni mu rugo rwose ni mu rugo yego rero tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu tugize kitari gitoya kitari na kirekire cyane nk'abaririmbyi bakora Siloam muri abatekinisiye mwagiye mubona uburyo Leopold bakorera ibihangano mwagiye mubona uburyo byagiye bitanga umusaruro hanze kuba dukurikiye n'ubuhe butumwa mwabagenera mwabasigira reka nguhereho buri mwe aragira icyo avuga ubutumwa mwagenera abadukurikiye yaba abahanzi yaba amakorari yaba n'undi muntu wari we wese kandi wumvise n'ibihangano byayo ubutumwa twabagenera kugana Source of Joy ikabakorera indirimbo neza
ni producer wacu turamuzi, agira gahunda, akora ibintu neza, ajya inama aho abona ari ngombwa. Nubwo ubutumwa numva nabaha. Urakoze cyane Mama Mandela. Buraba buri mu bice bibiri cyangwa se uragendera ku ngingo ebyiri. Ingingo ya mbere ni kwivuga butumwa. Bivuga butumwa muri rusange, ijambo ry'Imana riratubwira ngo mugende muvuge ubutumwa bwiza, mugende muzenguruka amahanga yose muvuge ubutumwa bwiza, abizera gutyo mubatize mu izina rya Data n'iry'Umwana. Hanyuma ubutumwa nagenera abaririmbyi bagenzi bacu n'amakorari cyangwa se n'abahanzi ku giti cyabo, ubutumwa kugira ngo bugere kure cyangwa se kugira ngo bwamamare ntago buvugirwa mu nsengero zacu gusa. Ubuvugirwa ku ma social medias, ku mbuga nkoranyambaga, kandi kugira ngo bugere ku mbuga nkoranyambaga bibanza kunyura kuba producer bakanza bakabitunganya bagashyiramo nyine ibirungo, mbese ubutumwa bukagenda buryoheye amatwi, bumeze neza. Ubwo ngubwo rero nabarekomanda Source of Joy, mwaza Leopold akabafasha. Hanyuma ku yindi ngingo spirituellement, ku buzima bw'abaririmbyi muri rusange cyangwa se mu mibereho ya Gikristo, ku muririmbyi wari we wese, impamvu Source of Joy ngewe ndayikunda ku giti cyanjye, sibyo ko na Siloam nyine natwe hano tuhafata nko mu rugo iwacu. Leopold n'umuvandimwe ni umuntu wacu. Ntago ariyo mpamvu, ntago icyo turi kwivugira, ahubwo hari ikintu cyiza kitari kimwe nabonye kuri Leopold. Leopold ni umukristo, amuririmbyi uje gukora indirimbo hano barabanza bakicara bagasengana. Barabanza bagasengana, ubundi akamwinjiza mu mwuka wo kuramya Imana, akareka kugira cya kintu cy'ubwoba. Nk'umuntu ugeze muri studio bwa mbere agira ubwoba, noneho ka kantu k'ubwoba plus ugenda wumva uhaza imbaraga z'umwuka zigenda zigufasha, akagusengera, akakubwira ntugire ubwoba, ntugire ikibazo, ugenda wumva nawe ugenda wigirira icyizere. Ikindi kintu bavuze ku kintu cyo gukorera kuri gahunda, gukorera ku gihe, nabyo ni byiza. Ikindi kintu cyiza, iyo umuntu afite indirimbo ifite amagambo wenda amagambo, urabona hari ukuntu umuntu aririmba Bibiliya cyangwa se ntanayiririmbe, ubutumwa bwiza muri Source of Joy buravugwa. No kuvuga ngo no kugendera ku byanditswe byera. Hanyuma ikindi, n'ahantu melody zitameze neza bakagufasha, byose bikagenda neza, ubutumwa bukagera ku isi yose, abantu bakihana. Murakoze. Bivuze ko hari n'ibyo umuntu azana bitanoze cyane bikanogerezwa hano. Yego murakoze. Nanjye ubutumwa numva bwira abaririmbyi, abahanzi cyangwa bavuga ubutumwa n'abandi bantu bose badukurikiye, numva nabanza kubabwira ko Imana ibakunda. Ikindi turahamagarira abo bantu bose mvuze kubwira abantu ko kandi Yesu abakunda. Yesu yazanye no kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse bwinshi. Ndahamagara abo bantu bose mvuze kugira ngo baze tuvuge Yesu, abantu barushaho gukizwa, kuko igihe kiracyariho, igihe cy'imbabazi. Ikindi nza kuvuga kuri dirija wacu, turamagara abantu bose kuza muri studio kwa Leopold. Ikintu nza kuvuga ni uko afite ijambo ry'Imana muri we, harimo ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ikindi nza kuvuga ni uko akorera ku gihe. Ikindi ibintu abikora nk'ibye, ntabwo abikora nk'akazi, abikora nk'ivugabutumwa. Iyo akabyitaho, ibyo wenda mvuze nuko nagiye mbibona mu gihe tumaranye turi gukorana nka korari, ndetse n'abandi bagiye bakorana uko biri kose barabizi. Turamagara abantu bose kuza gukorana nawe kugira ngo ivugabutumwa rirusheho kuba kwaguka, rigere kure, nk'uko ariyo ntego Yesu yaduhaye, ko ari ukuvuga ubutumwa bukagera kure. Mu rwego rwo kubuvuga nk'uko bica muri studio, turabamagarira kuzamo. Mane w'umugisha. Urakoze cyane, Mane w'umugisha, kandi nawe mwizera ko mwakira ubwo butumwa. Leopold, wewe hari icyo wongeraho by'umwihariko abantu badukurikiye, abakiriya bawe, ni ubuhe butumwa wabaha kuno munsi by'umwihariko? Ubutumwa ntabwo butandukanye n'ubwa bagenzi banjye cyane, ariko kimwe cyo ni ukubabwira tukongera ubutumwa bwacu bugashingira mu ijambo ry'Imana, kuko
hari n'izindi ndirimbo rimwe na rimwe tuzagenda tubona ariko zidashingiye ku ijambo ry'Imana ukumva zimeze nk'amarangamutima cyangwa ni ibintu cyangwa ni ubuzima bw'umuntu gutyo ariko uko tugenda twinjira mu ijambo ry'Imana niko tuba twinjira muri bwa butumwa neza niko tuba twinjira muri ya misiyo Yesu yadusigiye ku buryo umuntu abyumva akumva neza birahuza n'ijambo ry'Imana atari bya bitekerezo rero ni naho ngaho twinjire muri uwo murongo kandi tugerageze kubera ko wenda turi muri muzike turi mu ndirimbo tubihuze nyine neza umuntu yumve nubwo ari ijambo ry'Imana ariko bibe bifite uburyohe nyine ku buryo buri muntu wese abyumva kumva biramukoraho numva ari ubwo butumwa kandi ikindi nzakomeza kuvuga no gushimira Siloam urumva kuba ndi muri bo ndi kumwe nabo bya bindi ngumuhanuzi ngo ntabwo yemerwa ariko twimana cyarakitukije Imana ishimwe cyane rero ndabashimiye aho bari bose babayobozi ariko buryo umuhanuzi utanemerwe iwabo ntuhanura ntibisohore donc ibyavuze kamera nk'aya mabanga ugasanga wapi ariko niba bakwizera ugasanga n'ibyo ukoze n'ibizima bitumara kugira icyizere niko mbitekereza ariko nibyo akandi kantu nagiye kongeraho mamwe hari nka korali ishobora kumara nk'imyaka irenga nka 20 ariko indirimbo zabo zigarukira mu rusengero basengeramo yego cyangwa se wenda baba bagize nka sortie babatumiye ahantu runaka bakaba ariho bavugira ubutumwa ariko burya abantu burya turibeshya cyane ntago Bibiliya yavuze kuriya ntago hanotse tuzahagera n'amaguru ntago uzahagera n'amaguru ubwo nagira ngo nsobanure ko akantu navuze ko gukoresha social media gukoresha social media ni ibintu byihutisha ubutumwa cyane kurusha uko ahantu uburyo byose intara z'u Rwanda cyangwa se ama province agize igihugu cy'u Rwanda ntabwo wayarangiza ugenda n'amaguru reba noneho insengero zirimo usibye n'izo nsengero ntabwo dukwiye kuvuga ubutumwa muri church zacu gusa n'abantu batari abakristo bakeneye kumva ubwo butumwa bazabwumvira hehe ni hahandi nyine umuntu afite nka smartphone cyangwa afite aturanye na DJ runaka akamushyira ku gaflash akashyira mu rugo akumva ubutumwa bwiza iyo ndirimbo ntago waza ngo recording muri telefone yawe uyohereze bigomba kuza ikanyura mu nzira izo nzira zigomba kunyuramo iyo ndirimbo nizo turi kubabwira kunyuramo source of joy. Okay. Byongeye ntago mission yacu ari kuvuga ubutumwa bwiza mu Rwanda gusa. Bigera no hanze y'u Rwanda. Hari abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda bakeneye kumva ubutumwa bwiza. Weho rero kurira indege niba byarakugoye urira indege kuri YouTube. Nyuze kuri YouTube. Nta handi byanyura ubanza kubikoresha bigatungana bakurokomanze bakurangiye. Source of Joy Studio. Reka rero tubashimire ko mwabanye natwe mwadukurikiye kuva dutangira kugeza ngubu dusoje mbasabe hari ahantu hasa mubona batukura handitse subscribe iyo hakanze ugakana hari akazogera cyangwa se inzogera bituma ubutaha ibiganiro nk'ibi bishya tutashyiraho uhita ubona imenyesha cyo bita notification cyangwa se notification ukamenya ko hari ikiganiro gishyashya kije nawe ugafungura kikagufasha. Tubasabe rero kandi ikindi hari no gushyigikira studio buryo bikoze ubudushyigikiye wanditse n'ubutumwa hasi ibyo twazakora ubutaha ibyo ushima ibyo unenga nabyo ntacyo bitwaye byazadufasha gutunganya ibiganiro by'utaha. Imana y'umugisha rero twatangiye dusenga nongeye gusabira muvandimwe dufashe gusenga Imana Deo asenga Imana asabira umugisha umuntu wese twabanye kugira ngo izi ndirimbo zaririmbwe ibyo twavugiye aha bikomeze bikora umurimo muri we bizatanga umusaruro. Karibu. Turagushimiye Imana yacu. Turagushimiye ko duhaye umwanya sifani zako baba. Turagushimiye ko duhamagara ivuga butumwa muri ubu buryo. Turagushimiye ko dukiriye icyizere mu buryo bwo kugira ngo abantu barusheho kukumenya barusheho kumenya ukuri kugira ngo kuri kuba bature. Ndasenze kugira ngo wowe ufite imbaraga zose zo guhindura imitima y'abantu kugira ngo ubu butumwa dutanze bugire mu mitima y'abantu mu izina rya Yesu. Abantu bamenye ko nta wundi mugisha bafite uretse wowe. Nibyo. Abantu bamenye ko ari wowe wakunze abantu warangiza ukabitangira kandi ukanahamagara ngo abantu bose barushye n'abaremerewe bagusanga baruhure. Turasenze kugira ngo ijwi ryawe ryiza umurimo w'umwuka wari ukoreke mu mitima y'abantu
urakoze kuko ugiye gukora ibyo wagambiriye kuva kera muri iri buvuga butumwa byose tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen.